Nsigaye nitwa Nana. Nana? Ye. Ariko amazina ni gagahinwe. Ubu nanje muri izi minsi bashaka baje baranyita Nsansa. Reba amaso gawe. Waragiye ugagira umweru, urabizi byari bimeze nk'ibishirira. Noneho n'amenyo gawe nago ndi kubona garagiye ku murongo, kandi urabizi gamwe gabaga gari gusuhuza abantu, agandi garimo mo imbere. Nicyo bita gusirimuka nyine. Ariko ntimugasirimuke, uzi ko ndi kubona usa nkaho nk'umuntu usambanaga. Uratangiye, nsambana iki se? Ariko nawe urabizi abakobwa Njye basa nkawe. Byaramiriye, ntabwo nigeze, ntabwo njya nsambana. Ntabwo wasambanye na rimwe? Ntazi, ntaho uzi nuza. Iki se? Gorori yose. Njyewe ubuzima bwarampiriye, nta byo gusambana birimo. Cyangwa se ubundi bwo nabikora binyinjiza, bitwaye iki? Reka n'ubu wambwira uti nsabi ni uko ngize nkagira, ariko wenda ibyo kugira ntabigize, ariko ndagira rero ibyo buriya utagira ngo ni wowe wenyine. Sawa. Ntacyo, ariko waragize n'iby'inyuma biragize, maze ngo ntugize. Okay, uzapfa ryari se wowe? Sinshobora, hari ideni mfite ry'urupfu.